Neza kuri YouTube channel ya Nyara Official, nk'uko umeze na mungu wanyu Iradukunda Jiva. Uyu munsi rero ndakeka aka video urakabonye, ni aka video maze iminsi mbona nyine n'abantu bagiye bavuga ati se ngo ugaragaza ngo nyereka urukundo rwa Naomi na Denzo. Nyine bakunze kuba bari kumwe cyane cyane kuri TikTok account ya Denzo. Nimba ushaka kureba ukuntu Denzo ari kumwe na Naomi cyane cyane ahantu henshi, nushaka wandikemo ngo Denzo nyine, sinzi ukuntu niko kuri TikTok, ariko wanditsemo Denzo, Denzo wamubona nyine bari kumwe na Naomi cyane. Ibi ngibi rero uyu munsi ndagira ngo tubireke, ntabwo aribyo nshaka ko tugarukaho. Icyo nshaka ko tugarukaho uyu munsi ni uburyo wabona aba subscribers, cyangwa se nawe wafungura account yawe kandi ukabona aba subscribers, ndetse ukabona n'ama views nyinshi nyine ubikuye kuri YouTube channel zikomeye cyane, by'umwihariko nk'iyi ngiyi ya Ira Official yanyu. Ubundi mwese mujya kwa uploadinga video, kwa uploadinga video nta muntu utabizi nyine, wowe wumva ko ari ibintu byoroshye nyine kuza ugahita wandika title nyine, ikintu, igihugu, ugahita wa uploadinga. Oya, hari ahantu uri kwa uploadinga ureba handitse ngo invite. Ahangaha nyine invite collaborators. Invite collaborators ni ibintu YouTube izanye bishyashya nyine. Ahangaha iyo hakanzemo, reba ngiye naranditsemo ngo nanditsemo inigange nyine bita Irakey, nayo ngo nyisabe collaboration. Iyo wanditsemo gutya umuntu, izina ry'umuntu ushaka gusaba collaboration, cyangwa se ubundi collaboration mbere na mbere ni ubufatanye, gufatanya, gukora collaboration. Ubundi ni ibintu ku ishuri bahora batwigisha ati mujye mufashanya, abari badafatanyije ntacyo bageraho, ni collaboration. Na YouTube rero yaravuze ati wa mugani tuzanye ikintu cya collaboration byaba byiza, na wa muntu wazamutse akazamura ba bandi. Rero ahangaha nashyizemo uyu muhungu wanjye bamwita Irekey, mugende munamufollowinge. Ahangaha mushyiramo rero kugira ngo musabe collaboration. Ahangaha mpita nkanda ahangaha musaba collaboration, ubu ngubu yanabyemeye. Gusa nawe nyine niba ushaka ko nasubmittinga collaboration yawe, nawe urajya kwa uploading, wandika hariya, wandikemo Ira Official, ndahita mbona notification imbwira ati hari umuntu ugusabye collaboration, mpita nkwa acceptinga iyi video na uploadinze, cyangwa se video wa uploadinze bigaragare ko njye nawe twaya uploadinze, n'abantu bandeba nyine bankurikirana bayibone, ndetse n'abantu bakurikirana bareba iyo video. Ibyo ngibyo rero ni ibintu YouTube iba yarateguye cyane, ibintu biba bimaze nk'imyaka ingahe bitegura. Urumva ko ari ikintu gikomeye cyane kandi ikintu cyiza cyane, by'umwihariko ku content creator nyine, by'umwihariko kuri YouTube nyine tubashe kongera tubone aba fame, tubone nyine subscribe nyinshi ndetse na views. Ubwo rero nimba bigufashije, andika muri comment ko bifashe, cyangwa se aka kanya nimba ugiye no kwa uploadinga uhita ubikora, unsabe collaboration, ndahita ntasubmittinga nyine iyo message yawe, mpita noneho mwemera collaboration dufatanye. Ciao ciao rero, ndabakunda cyane, wa muhungu wanyu Dukunda Jiva. Ciao ciao.